Please don't bother me. Please don't bother me. Ndagusabye wimbangamira. Please don't bother me. Yaba binavuze ngo ndabasabye mwimbangamira. Please don't call me brother. Please don't call me brother. Ndagusabye winyita umuvandimwe. Cyangwa nanone ndabasabye mwinyita umuvandimwe. Please don't call me brother. Please don't close your limits. Please don't close your limits. Ndabasabye ntimurenge aho mugomba kurenga. Cyangwa ndabasabye ntimurenge imbibi. Please don't disturb me. Please don't disturb me. Ndagusabye wimbangamira cyangwa ndabasabye mwimbangamira. Please don't disturb me. Please don't do like that. Please don't do like that. Ndagusabye wibikora gutyo cyangwa ndabasabye mwibikora gutyo. Aha iyo dufite t ikurikiranye na consonant cyo kuvuga don't do like that. Okay, please don't do like that. T nkahita nyikuramo yeah, but niko tunakora cyane muri spoken English, nuko hano turi kwiga nyine. Yo mpamvu nshobora kuba navuga t please don't do like that. Ibyo nibyo byiza, nibyo bisoundinga neza. Please don't do that again. Please don't do that again. Ndagusabye ntusubire cyangwa ntimusubire. Please don't do that again. Please don't drink and drive. Please don't drink and drive. Ndagusabye ntujye unywa ngo natware cyangwa ntimujye munywa ngo munatware. Izi nteruro turi kureba wazikoresha ubwira umuntu umwe cyangwa se abantu benshi. Please don't drink and drive. Please don't embarrass me. Please don't embarrass me. Ndagusabye winkoza isoni cyangwa ndabasabye mwinkoza isoni. Please don't embarrass me. Please don't go anywhere. Please don't go anywhere. Ndagusabye ntugire aho ujya cyangwa ndabasabye ntimugire aho mujya. Please don't go anywhere. Please don't go away. Please don't go away. Ndagusabye ntugende cyangwa ndabasabye ntimugende. Please don't go away. Wait. Here with me I have books. Mufitiye ibitabo. This is vocabulary book. Igitabo kirimo inyunguramagambo z'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. This is dictionary of English and Kinyarwanda. Niba mugiye kuvuga icyongereza amagambo akubana makeya, this is a book that can help you. Igitabo cyagufasha mu gihe uri kuvuga ntabwo ukeneye kuba uri gutekereza ijambo ugiye gukoresha. You have to keep speaking, and this is the book that will help you with that. Iki gitabo kizagufasha ibyo. Ikindi, niba uri umutangizi ukaba ushaka kuzamura urwego rwawe rw'icyongereza, this is Begin Smart to End Smart with more than 200 pages. Page zirenga 200 harimo icyongereza ndetse gisobanuye mu Kinyarwanda. 200 pages harimo amasomo yibanze yose ku muntu ushaka gutangira ku icyongereza, ateguye neza ku buryo wumva ibyo uri kwiga ukabisobanukirwa. Iki gitabo niyo waba usanzwe uzi icyongereza ushaka kuvuga ngo reka nige icyongereza none nkihereye mu mizi, cyagufasha.
And again, if you have a problem to describe the actions, niba ugira ikibazo cyo kubasobanura ibikorwa uri gukora, dufite igitabo kirimo verbs, inshinga. Harimo regular verbs, inshinga zikurikiza amategeko, hakabamo irregular verbs, inshinga zidakurikiza amategeko, 12 tenses, ibihe 12 by'icyongereza, modal verbs. Iki gitabo cyagufasha ugashobora gusobanura ibikorwa biri kuba, ibikorwa byabaye, ibikorwa bizaba. Iyo ukeneye kuba wasobanura ibikorwa, iki gitabo cyagufasha. Harimo inshinga, buri nshinga isobanuye mu Kinyarwanda, ndetse tukaguha n'urugero kuri buri nshinga. This book can help you to describe the actions. Tukaba tugufite igitabo kirimo dialogues, ibiganiro. Iki gitabo kirimo dialogues, ibiganiro by'icyongereza ndetse bisobanuye no mu Kinyarwanda kuri topics zigiye zitandukanye, ku ngingo zigiye zitandukanye. Iki gitabo cyagufasha kuko iyo tuvuga dukoresha ibiganiro. Iki gitabo rero kirimo ibiganiro ndetse bisobanuye mu Cyongereza no mu Kinyarwanda. If you need one of our books, ubaye ukeneye kimwe muri ibi bitabo cyangwa se byose ukaba ubikeneye, watumenyesha kuri 0780 29 312. Let's continue the lesson. Please don't interrupt me. Please don't interrupt me. Ndagusabye ntundogoye cyangwa ndabasabye ntimundogoye. Please don't laugh at me. Please don't laugh at me. Ndagusabye winseka. Ndagusabye winsekera. Cyangwa ndabasabye mwinsekera. Please don't laugh at me. Please don't let the dog out. Please don't let the dog out. Ndagusabye ntusohora imbwa cyangwa ndabasabye ntimusohora imbwa. Please don't make noise. Please don't make noise. Ndagusabye ntusakuze cyangwa ndabasabye ntimusakuze. Please don't park here. Please don't park here. Ndagusabye ntuparike hano cyangwa ndabasabye ntimuparike hano. Please don't park here. Please don't provoke me. Please don't provoke me. Ndagusabye ntunsembure cyangwa ndabasabye ntimunsembure. Please don't provoke me. Please don't say like that. Please don't say like that. Ndagusabye ntuvuge gutyo cyangwa ndabasabye ntimuvuge gutyo. Please don't shout at me. Please don't shout at me. Ndabasabye ntimusakuze. Ndabasabye ntimunsakurize. Please don't smoke here. Please don't smoke here. Ndagusabye ntunywere itabi hano cyangwa ndabasabye ntimunywere itabi hano. Please don't smoke here. Please don't stand here. Please don't stand here. Ndagusabye ntuhagarare hano cyangwa ndabasabye ntimuhagarare hano. Please don't step on it. Please don't step on it. Ndagusabye ntugihagarareho cyangwa ndabasabye ntimugihagarareho. Please don't talk like that. Please don't talk like that. Ndabasabye ntimuvuge gutyo cyangwa ndagusabye ntuvuge gutyo. Please don't talk like that. Please don't tell lies. Please don't tell lies. Ndagusabye ntuvuge ibinyoma cyangwa ndabasabye ntimuvuge ibinyoma. Please don't think otherwise. Please don't think otherwise. Ndagusabye ntugire ikindi utekereza.
cyangwa ndabasabye ntimugire ikindi mutekereza, ntimugire ibindi bitandukanye wenda nibyo mbabwiye mutekereza. Please don't think otherwise. This brings us to the end of our lesson. Keep learning, keep growing, and see you next time.